Izanawakira. Ni imikino tuzagira igihe cyo gukomeza kuganiraho, ariko reka twirebere information ziri mu makipe. APR FC, birumvikana nk'uko twabivugaga, hari abakinnyi yaburaga no muri match ziheruka. Ibyo nabyo nshobora kubivuga, ikavuga iti Ouattara nk'umwe mu bakinnyi bayitsindiraga, wagize n'uruhare rukomeye mu gutsinda Rayon Sport muri Peace Cup kuri finale, ku mukino wa nyuma APR ikubita Rayon Sport ibitego bibiri, yatsinze igitego cya mbere, hanyuma aba umwe mu bakinnyi ba meilleur joueur ba APR bayitsindiye ibitego byinshi muri phase retour. N'igihe cyose hari Ouattara akugaragariza kimwe na CECAFA atararwara yagaragazaga imbaraga. Hakaza undi mukinnyi wayo witwa Memel Dao. Ubwo sindajya ku makuru yaba bavugwaho. Memel Dao nawe ni umwe mu bakinnyi bagaragaje ko CECAFA yewe uzagerageza gufasha abataka imipira ivamo ibitego ndetse n'imikinire kwa Nimaje. Uwo nawo kuva ku mukino wa Kiyovu, yewe n'umukino uheruka wa Rutsiro, ntabwo yagiye agaragara. Sekiganda nawe utari uhari match iheruka, ubwo nawe yagarutse. Hari hajemo ibibazo by'abakinnyi nabo batari bahari mu minsi itambutse, barimo Mamadou Sy ndetse na Dauda, ntibari bahari, abo nabo barababariwe. Leonidas, duhere kuri cya Ouattara rero. Bimeze bite, bimeze bite, bimeze biti? Ku munsi w'ejo rero nibwo byagaragaye mu mashusho hariya i Shyorongi, babona witwa Sheikh Djibril Ouattara ari gukora imyitozo. Bikaba byari byatangajwe ko mu cyumweru gishize, igihe Djibril Ouattara yazaga, bavugaga ko ngo azatangira imyitozo ku itariki 10. Sibyo da? Batubwiraga 10. Cya 11. Yaba 10 na 11 bijya kumera kimwe. Byaje kurangira rero uyu musore atangiye imyitozo kuri uyu wa kabiri. Y'igitaraganya. By'igitaraganya, ndetse rwose ngo bigaragara ko uyu mukinnyi nta shiti mushobora kujya kubona mukabona bamuroshyemo kuri derby. Niyo makuru wabashije gukura. Wambwiye uti ni utwitozo tw'ama, wabwira ngo twise ngo gutera ngo tw'amabwabwa. Turi aho ngaho. Turi aho yambaye ngaho yambaye dutoya. souplesse. Yambaye souplesse. Atusha ku kabaro gake gake. Hariya ushobora kwibeshya ukamuzana byikubagahu. Ariko wowe kaza wamuzana. Kurangira ahubwo umusubije. Reka nkubwire. Burya abo ntazana ni aba Rayon Sport. Faustin. None se yuko nta mvune yagize, uyu ni uburwayi. Ni umurwayi, ariko se umurwayi we icyo yararwaye ntabwo cyari gikomeye? Gakwandi, jye simbizi kuko Oya, nturi kandi muganga, nanjye za sindi Maroc muganga, ariko bavuga ko ngo bamupimye ibihaha, bakabipima neza, bagacinyamo cya kintu hari ikintu ngo bacinyamo bahagikamo, bakareba niba nta kibazo kikirimo. Bamunyuza mu byuma by'iraba, bamujyana i Casablanca, ariko ngo bari baranamunyujije no mu by'i Kanombe, ngo arabanza ngo arakemanga iby'i Kanombe, aravuga ati: Ibi byuma si ibinyarwanda, mwokagira Imana mwe. Reka njye muri Maroc banyuzemo ibyaho ndebe nk'ubuganga ubuvuzi bumeze nk'ubwateye imbere." Naho ngo bamunyuzamo basanga ibihaha n'ibitaraga. Burya umuntu agira deux poumons, gakwandi. Ibihaha bibiri. Nibajya bavuga ngo umuntu ngo Poumon afite gauche, poumon droite. Nibajya bavuga ngo umuntu ngo afite igihaha, ntukumve ko Ari ngo kimwe. afite igihaha kimwe. Ngo ari kwirukanka ngo afite igihaha. Bakoza mu cy'ibumoso, bakoza mu cy'iburyo, ngo basanga ibihaha n'ibitaraga rwose, ngo arahumeka. Bakora icyo bita kiné respiratoire, murayizi? Ubwo ni kiné nyine yo mu buhumekero. Aha. Bakora kiné Bareba uko respiratoire. Uhumeka, bati humeka twumve. Bati humeka twumve, bati subiza umwuka, bati sohora umwuka. Bati funga umwuka wurekure. Bati wurekure, barawurekura, barabona ibintu bati reba turebe ko harimo utuzi duke dusigayemo. Basanga ibihaha nta, reka reka, nta tuzi na tumwe, basanga ibihaha n'ibitaraga. None se ko kwiruka umuntu asabwa igihaha, icyo gihe kandi akaba imaze iminsi atiruka, kwiruka bya bindi tumubona aca mu mpande, Ouattara yiruka pace, ahindura ava iburyo ajya ibumoso ajya heshye. Ama contre-attaque, yaba mu gihe ba Basane bamaze kotsa izamu rya APR, yaba umupira uzava inyuma, Ouattara wirukankana izo poumon, cyangwa hazakora poumon gauche gusa, poumon droite? Oya, Faustin, amakuru nkuri Shyorongi ku bayampaye, baravuga bati Ouattara ni urutambi. Ohoho. Ataragenda. Ngo azaba yiruka, ahubwo nisha ntizaba. Ariko ntituri abaganga, kuko burya icyo wagiraho risque ni imvune y'akaguru cyangwa se iriya y'akaboko. Imvune y'akaguru, uravuga ngo iyo umuntu donc habamo afite imitsi, afite ayo ma cuisses n'ibindi, kuba amaze igihe akaguru atagakoresha, ushobora kugira impungenge ukavuga uti najya muri duel, hantu yavunitse wenda hataraba tayari 100%. Rehabilitation Bizagenda. itarakozwe neza, ntiyongera agasubira mu mvune cyangwa n'imitsi irikanga kuba amaze iminsi atiruka. Iby'ibihaha rero nta buhanga burambe mbifiteho by'abaganga ngo menye kuba ibihaha byayo bimaze iminsi birwaye ubikoresheje, kuko hari bisaba izindi ngufu ziri extra. Ariko nta Njye icyo nemera ariko ni kimwe n'uko uyu mukinnyi ari umukinnyi w'ingenzi mu gihe yaba ameze neza, Ariko nakubwiye hari iryo icyo yafasha. Nakubwiye iryo kosi rya kiné respiratoire, urumva? Kiné respiratoire. Ni uburyo ki bagukoresha mu rwego rwo kukuvura no kugusuzuma ngo barebe niba ubuhumekero bwawe bunoze. Iyo kiné respiratoire rero ngo yarayikoze kandi igihe kinini basanga ahumeka neza. Nta kibazo. Hanyuma ibyo kwiruka rero, kwiruka nabyo ahubwo ngo nisha ntiyamufata. Ahubwo se Faustin Ariko bashobora no Mbona kumushyiramo Faustin, bakavuga bati bamunetsi. Jya mu nguni. Jya mu nguni. Ujye wihishe. Bati Kuko wowe nikakugeraho n'ubundi imbere y'izamu. abo dufite ba Omedi biruka, Ntacyo bazajya bakurusha. biruka, ntaho bajya Bariruka. na bakiwanuka. Iye, wowe wigumire yo hirya iyo ngiyo, agapira nikaza hafi aho ngaho gatature mu izamu muri koroneri. Aha. Imitwe. Mu mitwe sha, ni ruboneka nta aza umutwe wawe uko uhagaze usimbuka unagemo. Ibyo se nabyo bisaba kwirukanka? Faustin. Nta kidasaba Bakaba kwiruka. bavuga bati turakwita oya muri Icyo koroneri. gihe waba umeze nk'ufite carton Oya, rouge. bakavuga bati Icyo gihe baraguprofita. Oya, bashobora kuvuga bati turamukinisha iminota wenda 20, ni urugero natangaga, cyangwa se 10, hahandi tubona dusumbirijwe. Détente se ntisaba igihaha? Akantu gahise. Reka, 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 reka. Oya, no kumva ko ari umukinnyi gusa, njye icyo nemera no kumva ko ari umukinnyi Reka, reka. ukomeye, wakora iyo challenge cyangwa no kuba yatanga uwo musanzu ku buryo n'abakinnyi b'ikipe ya Rayon Sport bumva yuko ari rutahizamu isaha n'isaha wakora itandukaniro, byaba bitandukanye no kuba wafitemo wa mukinnyi n'ubundi nk'uko wari ubivuze ushobora kuba n'ubundi ntacyo yagufasha nubwo yaba ari muzima. Ariko Mu gihe yaza ari muzima. Turi bande bo guhakana ibyuma? Niba byarabaye kuri Leonidas bitubwira, baka iyo kiné respiratoire igakorwa, ubwo nibamushyiremo. Nibo babisuzuma. Abakunzi nibo b'ikipe ya Nibo bamurwaje. APR bo Sibyo? babyishimiye cyane. Nibo bamurwaje, ni nabo bazi gravité y'iyo ndwara n'uburyo ki yakize. Kiné Naho bigeze. respiratoire est une spécialité de kinésithérapie qui utilise des techniques manuelles, Aha, ibyo nibyo byangiriye. des outils et des exercices pour améliorer la fonction respiratoire. Iyo niyo bamukoreye. Iyo niyo bamugiye bayikora mu gihe runaka. Ubwo rero Rayon Sport yica ari bizi ko kiri bube kirukanka cyane. Kiraba kirukanka cyane, igifaru kiraba Cyangwa kirasamo. nikitaniruka kibaneke ya mitwe gishyiremo. Na twa tundi ducaracara twitembereze imbere y'izamu. Ari Cyane kazi gutsinda. Nka match iheruka ya Rutsiro twarabonye ko hari imipira myinshi bagiye bakata imbere y'izamu. Ikabura umufinisha. Ukabona Ruboneka ndetse na Kiwanuka. No kuri Kiyovu. Ukabona ko Y'amakufra habura bateraga. umuntu ushyira ku mitwe. Bo bashobora rero gucungira kuri icyo kintu bakavuga bati n'abo ba Youssou Diagne bicare babizi Uyu urabona ko n'uriya mutwe ko harimo urwataka isaha n'isa rwa Urabona ko n'uriya mutwe birinze kuwuhungabanya no kuwukoraho rwose, urabona ko N'inyogosho. N'inyogosho ye yaracyayifite rwose. Ariko mperutse kumva Fanda avuga ati niwe mukinnyi ufite ikinyabupfura dufite. Ati ibyo abanyamakuru mwagiye muvuga ko ashobora kuba yararwaye n'indwara zindi, ati izo arwaye nanjye nazirwara. Urabona rero we bamubwiye bati uwo musatsi wawe Ati gumana ntacyo utwaye. uhinduraho. Cya kirokoke cye. Kiriya nicyo. Ariko nibyo twavugaga, ushobora kuza uri umukinnyi udasanzwe Hariya niho imbaraga utandukanye n'abandi. Hariya ni imbaraga- Uriya ni Samusoni. Hariya ni imbaraga za Samusoni. Ntiwacokoza abakurambere. Ay, gute se? Ubwo rero Ouattara ari tayari. Ouattara rero ntimuzatungurwe mwumubonye bamunazemo, bamutikuyemo rwose, bavuga bati ntekereza ko uyu nguyu burya yanahamagara wa mugani n'abafana ba APR bavugaga bati nzagenda njya hehe. Urumva, cyangwa se bari technique yo kuvuga ngo ahamagara abafana. Bon, nabyo byashoboka. Bati nagaragara mu myitozo Koko abafana baravuga bati, nabwo turagaruka izindi ko mpande tuzatsinda. Rero ni nanone se match fitness ko nayo ubwo ntayo, ubu namaze nk'ukwezi n'igice adakina. Yego. Ubwo se abiri yo ntarimo? Biragoye kabisa. Abiri arimo. Biragoye, ariko we hari udutechnique yifitiye two gutsinda ibitego, yanagisunikiramwo. Ba Bogota se ntibazaga badaheruka imyitozo? Oya, reka reka, ba Bogota babaga bakina, babaga bavuye Bakina gukina kabiri. udushampiyona tw'iwabo hari iwabo. Ahubwo rero uwarahari bimeze bite rero ku bandi bakinnyi, abarimo ba Dawuda twari twabonye umutoza atamukoresha, ubwo nawe ari gukora imyitozo n'abandi? Nawe ari gukora imyitozo n'abandi na ba Mamadou Sy, bose bavuga bati tugomba kwitegura derby twese duhari. Ubwo udahari ni Memel Dao, abandi bose.